Ladies and gentlemen, put your hands together for Clement. Yeah, doberobero paka. Yeah, reka tubanze dushyuhe. Hey. Makare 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 makarena, makare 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 makare. Ndabona wagira ngo ndi kwisararanga gusa, ariko makare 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 makare. Yeah. Yehe, reka mbabwire ukuntu nahuye n'umukobwa mwiza Makarena. Twahuriye muri bisi, ndamupofoka, ndagenda ndamwegera ni: "Hey Makarena, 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 baby, ndakubonye numva ngiye gusara. Ibyo nkubwira ntabwo ari ukubeshya. Hey Makare, ay, hey Makarena, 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 baby, ndakubonye numva ngiye gusara. Ibyo nkubwira ntabwo ari ukubeshya. Hey none baby, calm down, calm down. God, this your body put in my heart for lockdown, for lockdown, for lockdown. Guy, you sweet like Fanta, Fanta. If I tell you say I love you, no dey for me yanga, for me yanga, baby." Nawe aransubiza ati: "Kerema, bisaba kwijijisha cyangwa se kwirengagiza kutabona ko tuberanye. Ah, nk'uruyuke rurabo nkurumure mu mwijima, uko niko tumeranye. Ni wawu ni rero ubu bayu wanjye, nanjye mbaye uwawe. Inyenyeri inyobora itazigera izima, intambwe yawe uzusanga iruta ibihumbi. Wowe roho yanjye nzahora nirata." Ni baby, rero urabona ko twemeranye, babarira ngo usabe ikintu, njyana aho ushaka hose. Maze nawe aranjyana, nahindukiye nisanga ngeze Igisenyi ku mucanga, ninywera ntuje ndibyeyi. Akana keza burya sinapfa gufera, dore ko nariye indege nyinshi n'iza kiro 100. Ye, tugeze Igisenyi tuhasanga abandi basore, ndababwira: "Ntimwamubonye uwanjye? Ntiyazagira umukoraho, mwamubonye? Uyu ni uwanjye." Bate: "Homora, so wawe cisha make." Nanjye yarampaye last Friday, nabwo yarampaye, best friend we nawe yarampaye. Wallahi so wawe cisha make, nanjye yarampaye last Friday, nabwo yarampaye, best friend we nawe yarampaye. Ni baby, nibyo. Ati: "Bima amatwi bazavuga baruhe, ntacyo bakora kitari uguteranya, bazamara inkwi bacanira amabuye, ntacyo bakora kitari uguteranya, ahubwo tunigendere tubasige hano." Nanjye nti: "Baby, tugende, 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 reka twe tugende. Iyo tugende, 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 reka twe tugende." Ye, turagenda, tugiye kugera mu rugo ndamubwira nti: "Baby, reka mbanze njye kwifubika amazi tugende." Ati: "Jye sininjira mu nzu." Ariko baby, karibuni tujyane mu nzu. Vayo baby nkwereke, vayo baby nkwereke, reke mombebe, mombebe, fata, fata baby wisuna. Udahari ndi bwerere bwere. Ati: "Reka ninjira ariko sininda." Akinjira, akigera mu nzu ati: "Mu nzu yawe ni heza, ndahakunze, ni heza hatonyanga imigisha, ni heza ye, ndahakunze, ni heza. Nireka nze nguhe kuri iyo migisha." Mba ndiyambuye utwenda ntunagahariye. Ati: "Yeko yawe ayimana we ibi aha jewe, aha jewe aha niwumijwe n'iki?" Ati: "Apucuri akose mana we." Ati: "We apucuri akose mana we." Ni ntundore gutya, ntundore gutya, byereka nkubwire. Niye jye nagukubita ikinyafu. Uburyo ugishakamo nibwo ngitangamo. Gukubita ikinyafu, ibyo uri munyigiraho, nushaka urekeraho. Ati mbere yuko wiyemera ngo wankubita ikinyafu, reka mbanze nkubwire ugabanye ibintu by'urukundo, ntazakubabaza. N'amakosa yose nakoze yantoje kugabanya love na roses. Abatoto mbakaragako kuri kushe nabo ubufonera sona nikoria wakire kudatwaboke ndiragonya. Yewe, okay, DJ hara hara. Yewe Yesu Kirisito, ariko ibintu byari byagoranye, amafaranga azarikora. Hari aho nageze numva ngiye kurira, ariko ntacyo bazi ubwo hari utwo mwumvisemo. Reka rero mbabwire, muri iyi minsi turi gushishikariza abantu kugira ikintu mukora. Niba uri umuganga, ugire undi mwuga wo ku ruhande ushobora gukora. Niba uri umuganga, uba uzi no guteka capati. Niba uri umupilote, uba uzi no kotsa ibigori. Higo twagura ibintu, uba uzi umurimo nyine w'amaboko. Kuko nanjye ejo bundi naravuze nti ibintu by'urwenya bishobora kuzarangira nkabura ahantu njya. Ibi bintu hari igihe mwanga guseka neza, umuntu akumva agiye gucikamo kabiri. Nibwo navuze nti rero reka njye kwiga ibintu by'ubutayeri. Mazemo ibyumweru 2, ariko ubu muri karitsiye ni njyewe uzi kugabanya amapantaro. Ejo bundi hari umusore witwa Jean Pierre yaje yirukanka ayizanye mu ntoki, araza aravuga ati mbabarira ungire vuba, ati ariko jyewe sinje kuyigabanyisha, ndashaka ko muyinyongerera. Ndavuga ni nta kibazo, ntago nzi kuzigabanya gusa, ndanazongera. Arambwira ati, ndamubwira ni se ariko urabanza umbwire ukuntu ingana kugira ngo menye ukuntu nyongere. Arambwira ati rero ukuntu ingana ni ibyumba 2 na saro, ndashaka kuyinyongerera ikaba ibyumba 5 na saro. Ndavuga nubwo nta kibazo, nyuma y'ibyumweru 3 uzaza uhita ujya mu nzu yawe. Umva, twayubatse ku bisasi, turayubaka ariko twarayisondetse, mbabwire, turayibahereza bayijyamo. Nyuma y'ukwezi kumwe yari imaze gusenyuka. Imaze gusenyuka abantu baratangira ngo ubu isenyutse gute mwokabyara, ngo niki kiyisenyuye se? Warega igitumye isenyuka, Safi agiye kujya muri Amerika, Hamba agiye gushaka umugore, ubwo noneho nizo nawe ahita yegera i Nyamirambo. Nizo sagiye i Nyamirambo asanga inshuti ye Lucky Fire, babaga aramubwira ati sha groupe yacu yasenyutse. Ahita amubwira ngo n'ubundi nari nabikubwiye yuko bari abahungu mutazarambana, icyo nakubwira ngo ino twicururize imiti yongera. Nuko nizarareba ati sha aho nambariye inkanda sinahambarira icoce, genda wikorane mva n'iruhande. Ubwo Lucky Fire aravuga ati ubwo reka nigendere. Aba arasohotse. Akimara gusohoka ako kanya asanga abantu bamutegereje. Mu bantu bamwakiriye bwa mbere harimo Ndimbati. Ati umubyinnyi wacu baramurekuye, titi titi karibu karibu. Abo ni abanyamakuru bari kuncecekesha ariko sinceceka, abantu bari kuvuga ngo ntabwo nshobora. Titi tubwire ibintu bibi, intambara rega byamaye. Nuko baravuga bati rero hahita hakurikiraho gahunda yo kumufasha. Jyewe na mama nanjye turavuga ngo tujye kuri banke dushake amafaranga natwe tugire. Tugiye kujya kuri banke, tugiye kumva hashize iminota ngo barayifunze. Tuti bayifungiye iki se? Atari ko bari kuyifunga, ntimuzi ko uyu munsi ari ku cyumweru habaye siporo rusange, bari kuyirukankamo, bari kuyikoreramo siporo. Bati se ubu noneho umuntu arajya Uganda gute? Ati Uganda se urashaka kujya gukora iki? Ati ndashaka kujya kurangura caguwa nkaza kuzicuruza. Ati yo ntago uzi ko barimo barazica. Ati barimo barazica se? Mukinga wongera inka mu zindi. Mukinga wongera inyana.